Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Tumeongea so kosi subscribe. Imusi nje kwa kwa cocktail, ni cocktail nziza cyane, ni cocktail healthy, ni cocktail shaka gukoresha yo haba ikirori, kandi ni cocktail yose gukora cyane. So, tudatize reka mbere kwa bisika cocktail yacu. Cocktail yacu rero tuzaza kwifashisha umwembe, n'inzoga, whisky ya Jameson, tukifashisha ice, ndetse n'isukari, n'indimu. Fashisha na n'indimu. Indimu yo ndakata mu duce dutoya kugira ngo nsigaze gatoya ka decoration. Hanyuma inzoga yacu tugiye kuyisuka mu kirahure kugira ngo ku muntu ukunda kantite nyinshi yashyiramo nyine akantu kenshi, ariko njye nkunda gakeya cyane kubetsaho. Hanyuma nasukamo nkavangiramo n'indimu, hanyuma tugashyiramo umuti w'indimu. Ariko indimu igiye kwishyiramo making a shock tutubuto twayo tutaba turi mu kubera ko ntako uri kumva ikintu kuva nyine akantu. Yeah, that's why tukura mu ye gushyiramo n'isukari. Isukari biterwa n'iyo ukunda kugira ngo cocktail yacu itaza gushahira cyane kubera indimu n'inzoga nkeya. Ngiye gushyiramo utuyiko tubiri dutoya. Wowe nyine ukunda isukari nyinshi, ushobora gushyiramo isukari nyinshi cyane. Mbibutsa ko iyi cocktail turi gukora ari iy'umuntu umwe. Urabyumva, ugiye gukora iy'abantu benshi washyiramo ibintu byinshi, yaba inzoga yaba n'isukari, byose ukoresha ibintu byinshi. Munyangane ya rusaku rw'imvura. Hanyuma rero turete dufata za ice zacu, hanyuma tumenemo ya nzoga na n'indimu n'isukari. Umwembe wacu rero tumaze kuwusya, ushobora kuba ufite umwembe wenda utoroshye cyane ukaba wakwanga guseka bitewe na mixeri ufite. Ushobora gushyiramo ikiyiko kimwe kinini cyangwa se petit rouge kugira ngo bigufashe kuwusya. Sometimes arawukunda batawuyunguruye, ariko njye nahisemo kuwuyungurura kubera ko nari mfite pie ntoya. Ariko waba ufite nini ukunda udaseye utayunguruye waba ari wukoresha. Hanyuma izi ni za ndimu zanjye nababwiraga tuza gukoresha kuri decoration, nazo ziba ziri necessary cyane. Ukunda nyinshi shyiramo, ariko njye nahisemo gukoresha nk'iya nizo nkunda. Ibara ryo hasi mureba rero ni citron leaves, igira agahumuro keza cyane muri cocktail yawe, bijya ntikazabemo kaguhumura neza cyane. Hanyuma ngiye gusukaho rero ya jus yacu y'umwembe gake gake. Uko
cocktail yacu ikabirarangiye rero hari abantu baba bafite ikibazo siya nzoga yacu twashyize hasi biraza kugenda gute turaza kuyumva gake gake bigenda byivanga cyane cyane ko mura kuno ubuhe ugenda ugera hasi bigenda byivanga rwose cocktail yacu rero kaba irarangiye isigaye ni ukuyumva ushobora kuvuga rero ati ese nasinga harimo aka whisky gake cyane kubera ko nanjye ntabwo njya mu inzoga ariko ni akantu gake cyane ushobora kumva hoteli yako byonyine so ku bantu batanywa inzoga ni akantu gake katagusindisha habe na gato cyane uramutse uyikunda ushobora kujya gake mu gihe uri kuvanga cocktail yacu rero tukaba tugiye kuyiha very perfect guys iraryoshye cyane cyane kakababiri rero twashyizemo ka citro urakumbira kure kure cyane kandi irahumura oh my god cheers I wish kumaza tugasangira iraryoshye cyane irahumura it's very perfect so you guys will be able to comment so gukora like share and subscribe see you next time saba daruburu mwuta to subscribe Mkonje we Mpatu wawe, ushwa kusha mpatu yawe What's up guys, welcome back to my YouTube channel Emu sijakwa kwa kwa